Mota. Wiki? Kiriya kintu uri kukireba? Igiki? Simbona kimeze nk'umuntu. Umuntu urareba atari umutwe w'umuntu, hasi ari isamaki. Isamaki. Cyabaye. Imera kuriba. Uzi ko ari za fi zito za anaconda zo mu mazi bavuze, gishobora kuba cyaje imusozi. Ahubwo wagira ngo ni inzoka. Ntabwo uri kubibona, ntabwo uri kubibona. Ifi bita isurumanya urayizi? Iba imeze nk'inzoka neza neza, hejuru ari umuntu, ahubwo ubanza ariyo. Ahubwo si ibi bintu bishoboka bite? Eh? Eh? Ugiye kucyegera. Niko. Ariko njya cyoziranye nacyo, niweho wakihasize. Utuye muri iyi karitsiye? Ntuye hano ruguru. None se uru runtu ruza hano ntabwo wabibona? Reka, ntarwo nabonaga. Ubuse narubona nkaba nkuhagaritse? Niko. Yamaye. Ya muko. Iki cyo kiwe ubundi uruwashye. Nturi kubona ko rumeze nk'ururimo rurahumeka? Reba. Ikiro kibanza cyanapfa, icyo bakirobye baje barakihicira barigendera. Bakirobye se hano hafi y'ari ahantu uzi haba ikiyaga? Ariko gifite n'agatwe keza nk'ak'umukobwa mwiza. Ye muko. Ye muko. Sigaho. None se? Ngaho da. Ari nyamara baza kundangira inzu muri izi karitsiye, mvuga ngo iyi karitsiye ntabwo nyizeye. Reka nkwereke. None ndebera. Reka nkwereke. Mhm. Ngiye gufata moto mpite nyinyura ku mutwe. Sigaho. Sigaho. Iyo moto burya yakaka umuriro. Ndetse nze nkwereke. Sigaho. Ngiye kugica hejuru. Sawa. Ndetse nze Hasi nkwereke. wasizeho, sigaho, sigaho, sigaho. Iki se? Uyirebe. Man, reka nyice hejuru turebe. Sigaho. Kandi do reka nkubwire. Ngaho ntabwo wakibona ngo moto yake. Wahagaze. Ikintu kitanumva amahoni ngo kive mu nzira, jya ngaho genda ukigonge. Ngaho genda se, genda. Genda. Iwe, none se? Iwe. Bakumanutse ko nta n'ubwoba mugira. Eh? None ubu wowe witege. Ni nagaho nta no kwinyagambura. Rakada. Va kuri moto uze nkwereke. Fati. Njyewe nta mikino njya ngira. Ni iki aho ubu si cya madamu Samakira? Ndetse nze nkukubite. Nze nkwereke. Eh? Igira nkwereke. Sigaho. Igira nkwereke, igira nkwereke. Njye ni akazi waba umva se? Wasizeho. Wasizeho. Reka igira nkwereke. Reba kiratwiruka. Mana yanjye we! Urarubonye ruriya runtu? Urarubonye? Ntabwo rwadukurikiye se? Ntabwo mbega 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 nyagasani! Kandi do ni ubukubaganyi bwawe. Ubundi ubukubaganyi gute? Ubundi abamotari mwabaye mute? Ke baba we, ese man, Hari ikitwa ruriya rugo icyendakazi. rurarubonye? Ndarubonye. Yewe. Nese ubundi wowe uhuje narwo amaso? Man, uzi ko umutima warumvuyemo habuze gato. Uzi ko runyirukanyije n'inzara, nkaba numva ibifu byangabaye mwana. Nese man, ngiye moto yanjye biragenda gute? Ubundi se wowe uri kubaganiye nibyo birakureba. None se reka nkwereke. Njye nawe nabyiruye. Wamperekeje tukajya. Nkwerekeza n'ubundi njye nari nigiriye mu mujyi. Reka nigendere, Ehe. urumva? Ehe. Ibyawe na moto nta nubwo bindeba. Urumva? Nyagasani. Yewe, dore wa muntu dore umuntu ufite mu maso nk'asa nk'aho cya kintu. Nyagasani. Ariko yewe ni umuntu. Aba bantu ni amadayimoni ahubwo. Nanone se? Ariko uyu we ntabwo ari madamu Samaki. Nese yuko mbona ari umuntu? Ariko barasa. Nta sano bafitanye ra. Ye muko. Yewe. Muko. Noneho si imyaka unabyukanye kuva mu gitondo. Ubu se ku kazi ntibanyirukana? Noneho reba ukuntu uyu mukobwa ari mwiza. Aha ngaha niho shitani rero idutegera. Iwe ni Ubu mwiza. Bakobwa urabona atari amadayimoni? Aya kantu uyu ni muzima. Niko yemuko. Yewe. Urabona uyu muntu atari dayimoni, niko? Ako cya kintu cyo haruguru nicyo cyari ikidayimoni, uyu ni muzima mwana. Nga ndebera koko, ndebera urebe ukuntu aba bakobwa, urebe ukuntu noneho ari beza, sibyo? Iyi ni shitani iba iri kudushuka. Ni mwiza. Uretse nze nkwereke uyu, reka nkwereke uyu mukobwa twabitegera ko ari dayimoni. Ntabwo ari dayimoni, njye sinabihamya. No. Ngiye kumukubita uruntu urebe ko ari bubyuke. Ahubwo umva kumwereka ukuntu tubikora. Iki se? Wamwereka. Iki nyine? Tumufate tukajyana. Si warumbwiye ngo wanze kugenda se? Tukageze. Uretse nze nkwereke. Eh? Oya, njye ntabwo namukoraho, reka, ntabwo namukozaho intoki zanjye. Uriya ni umukobwa nta Iri kintu. ni dayimoni, ushobora no gusanga ari cya kidayimoni ahubwo kinduyemo uyu mukobwa kugira ngo kidufatishe. Nese urabona ari kuvuga niko ya muko? Cya kintu ukuntu wakireba bene bakibona. Kigoryi. Fu. Noneho Du mbere. Kiranyeganyeza, kiranyeganyeza. Kanze nzana ibuye, ngiye kuzana ibuye. Kandi ni gutya kubagarira wa wundi. Leta nkimena umutwe, igira nkwereke, igira nkwereke, igirayo, igirayo. Wa mukobwa we, wabyutse, wabyutse? Umva se, ngiye gukubita ibuye mpite niruka. Wabyutse? Wabyutse? Akazi kawe. Wabyutse? Ibibaye nabibonye sha. Arabyutse. Se mwa bantu mwe, muri bande mutuma umuntu Ni umuntu. atiruhukira? Ni umuntu. Ni mwiza. Ni umuntu. Muri bande mwanga amahoro ntacyo atwaye? Uyu we ni umuntu. Zavuga bati ko ni umuntu. Muri bande? Bakavuga ngo ni ikidayimoni. Muri bande mwe mwanga amahoro ntacyo atwaye, None umuntu se- atiruhukira? Jya wereka nanaguhanagura. Nese kuki wari uryamye mu muhanda? Imbere hagaragara kuba ndyamye mu muhanda, ibyo birabareba? Se mwa bantu mwe, muri bande mutuma umuntu atiruhukira? Reba nk'ukuntu muba munkanguye. Ahubwo se uryama mu muhanda ngo kereka nguhanagure? Imanagura. Uryama mu, ni gute wari uryamye hariya mu muhanda? Hariya nyine nari nsinzire, numvaga naniwe. Umukobwa ngo reka nkwereke, ubu se utatwafatira yagisinziriye. Nanjye mukozeho ngira ngo numve ngo ni umuntu, umva. Ese wumvaga ntari umuntu? Njyewe. Hariya hirya twari duhuye n'urudayimoni. N'urudayimoni se? Ngewe mwabonaga ndi urudayimoni? Ruryamye mu muhanda. Ahubwo mujya gusa mu maso, ariko ntabwo muze ko musa. Ariko isura nyine ugenekereranyije, reba. Ngo iki? Kuri kureba Ugenekeranyije, nk'ikidayimoni se mujya ahubwo wowe? gusa ni Kujya ukuri. gusa. Ahubwo se ko numva unuka nk'ibipine batwitse, iyo mpumuro afite uri kuyumva ra? Urumva ukuntu ahumura? Iyo mpumuro ni impumuro y'umukobwa muzima? Impumuro se mfite irabareba? Nta n'isoni. Uru ni urushyiri nkuba. Iki gikorwa nacyo ni ikigini. Ubazi ko ari cyo. Ngo iki? Reba ukuntu Nta gihinduka. n'isoni, muraza mwifatishwa ku bantu. Mana yanjye! Rero ngo muzi ngo murancitse, murancitse, aho mwajya hose ndaza kubafata, nta n'isoni. Mana we, uretse mana, urakibonye? Umva, ubu hano nta muhanda uhari watambika ukajya hirya iriya. Ndebera, mana yanjye, ubu koko umuntu arazajya abigenza gute? Eh? Ureba. None ubu umuntu azajya abigenza Sinabi. Rero mwari muzi ko mugiye. Rwose. Basi tubabarire. Tubabariye. Tubabarire bana we. Ntabwo tuzongera. Ariko rwose Noneho ubu mujya nta hantu umuntu mwari muzi yakwirukira. ko mugiye. Si inshuro ya kangahe? Ubu ubu wakwiruka ukanamucikira. Tubabarire, sibyo? Kuki imbabazi mutazisabye cyagiye muri kuntuka? Basi ngenda apfukamye, sibyo? Ndavuze ngo mupfukame. Ngaho dore, dore. Mupfukame aho ngaho, nta n'isoni. Ngaho dore. Mumanike amaboko, mupfukame neza. Dore, dore, dore. Mumanike amaboko neza. Dore, dore. Neza arambuye. Izo arambure ngira ngo nta n'isoni. Ngaho basi reka twigende. Umva, mureke mbabwire. Nimuzajya mubona abantu bisinziriye, muzajya mugira mute? Tucaho twiruka. Muzongera kumenyera ahantu muzajya musanga umuhanda bijya. Oya, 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 tuzaducaho twiruka. Rwose nawe habe no kuba njyewe ubundi ni n'uyu. N'uyu. Ngaho tubabarire, ngaho tubabarire basi. Nimwongera, ndari kubareba amasura yanyu. Nimwongera kugenda mukubaganira abantu bose musanze mu muhanda mwiryamiye, nzabica mwembi. Muri kubyumva? Turi kumva. Okay, sawa, ndabababariye. Aragiye, umva. Kandi Ni byose wowe. Ni wowe. Reka njye kureba moto yanjye.